Ahubwo mubwira asohoke. Ahubwo shyira hasi utubwire. Amaze kumbwira, erega mwe ntabyo muzi. Amaze kumbwira ngo naza akahansanga ngo aranyica. Njye ntabwo ibi nabyihangana. Yagiye se? Aragiye nyine. Shyira hasi utubwire, habaye iki se? Oya. Niko. Ntabwo naguma hano rero. Ubwo si ibyo ngibyo bibahora uru rugo, ko nari nzi ko ari intangarugero, koko nari nzi ko ari intangarugero koko, ubwo bigenze bite? Eh? Ikibi cya nanjye, reka nze nigendere. Ukuntu yanesheje umutwe, usigire inzu ye ayigumemo. Njye ntabwo ibi nabyihanganira byo kuzajya nirirwa nkubitwa, nirirwa mpohoterwa. Njye ibi ntabwo nabishobora. Ndataha iwacu, ndahafite. Ariko buriya nta n'ibindi nibagiwe ra, banze nzane ibyanjye byose. N'iyi njerekani yanjye yo niguriye nayo ndayijyana. Mbaze iki gihe nuko zabaye. Naho ngiriya sambu ngo bahise bayimwaka. Reka da. Ubundi ngo yari yatanze ruswa ngo mu rukiko, nyuma rero baje gushakisha ibimenyetso basanga yatanze ruswa. Mu rukiko nyine? Mu rukiko, si uko bayimwambuye. None se iyo ruswa watanze ruswa y'amafaranga angahe? Yari yatanze ngo 100,000, baye umuburanira nyine, urumva umuburanisha amucira urubanza rero abogamye. Ubwo ngubwo rero nyuma ngo nibwo baje gukora iperereza. Ukora iperereza. Bafatisha amafoto bamufotoye ari gufata iyo ruswa, umukecuru yayisubiranye. Ni iyo sambu. Ntabari bamurenganije neza neza burundu. Reka ariko uzi ko burya Imana igoboka abantu pe. Amafaranga barayahombye, ubwo ngubwo isambu barayimwambura. Tugende turebe uwo mugabo nawe, turebe ko yaramutse. Irahari, bimeze bite? Murajya hera? Tugiye hera. Naringiye kwa coceri hariya. Abaye kuko se nanjye njye mu bukwe, tugiye burera nanjye numve ko narya mu bukwe. Ntukimenya ibya coceri kandi muri inshuti ra? Ubona habizera. Habaye iki? Ibiki se kandi? Sinaherutse muri inshuti. Coceri nijoro ntabwo wumvishe induru zaraye zivuga? Byagenze bite se? Nijoro nabumvaga wenda wagira ngo maramukira igitabo yibereye mu rukundo. Reka data, reka data. Naje ngo nje gukiza, nje nsanga binjiye mu nzu, ndongera nsubirayo, ariko sinigeze nsinzira. Noneho barwanaga. Numvaga bameze nk'abantu batongana, nanjye nibwo nkijya kureba uko bimeze. Tugende kureba turebe. Reka tugere twumve ibyabaye. Nigendere rwose, njye ibi sinabivamo. Urabona ngo umugabo arya arankubita, njye ibintu nabivamo. Madamu Cyokere, ko mbona noneho ugiye gukora ibintu byose ugiye? Sha murekereyo rwose, njyewe ubu byanyobeye. Twari tuje Ariko baravuga ngo abafite bajye baragenda. Ese iyo mizigo yose ijyanye? Ahubwo se mwe muri kujya? Tuje kubasura da. Nditahiye, njye ibi ntabwo nabivamo rwose. Umugabo kujya yirwa nkubita ntabwo Sinabivuze, sinabivuze. Yagiye mu ijoro yagupfinyizaga cyangwa ibihe bimwe mwari mwibereyemo? Ibiki twari twibereyemo? Yaraye ankubita ijoro ryose kugeza n'iki gitondo. Ngize amahirwe aragiye, ubwo reka ngenda. Mbaga muri guseka bwishimye mu ijoro buriya. Nababwiye kandi sha, nababwiye ngo Mana nyagasani. Nabyo coceri, coceri. Ahubwo reka ngende. Coceri se Hariya, hariya. Ari hehe? Ngize amahirwe aragiye kugira ngo ngende. Barabanye neza gusa. Agiye he? Rwose. Aragiye, sinzi ahantu agiye. Oya. Arambwiye ngo Madamu, nagaruka subiza aranyica. ibintu mu nzu, subiza ibintu mu nzu. Oya. Oya, nta mpamvu yo kwahukana, ntabwo aribyo bya mbere. Ntabwo icyangombwa ari ukugenda, ni ukwicara. Ahubwo mubwira asohoke. Ahubwo shyira hasi utubwire. Amaze kumbwira, erega mwe ntabyo muzi. Amaze kumbwira ngo naza akahansanga ngo aranyica. Njye ntabwo ibi nabyihangana. Yagiye se? Aragiye nyine. Shyira hasi utubwire, habaye iki se? Oya. Niko. Ntabwo naguma hano rero. Ubwo si ibyo ngibyo bibahora uru rugo, ko nari nzi ko ari intangarugero, koko nari nzi ko ari intangarugero koko, ubwo bigenze bite? Ikibi cya cyokera uri hano, akunda inzoga. Twari dufite amafaranga yo kujyana mu kibina, ni amafaranga na make ahari kandi Ariko twari turi Cyokere. twari kuyajyana mu kibina. Mufata agurisha amata. Nabimubwiye. Atagurisha amata. Mufate yatuburiye abantu. Cukira uriya mugabo wawe, Umva, ndamugira gute? njyewe yankubise ngo nuko nari maze kumubwira ngo Ndabona ayo n'imyenda mafaranga yawe ishaje, dore yayashize. ntiwamenya. Asigaye yanywera nyine nka kwa kundi yagurishaga amata akagera mu nzoga. Simumuzi se? Ya baba gwe, baba gwe. Yankubise, nanjye rero ntabwo naguma muri runo rugo, ndataha iwacu. Njye se nta wacu ngira? Iki Ntabwo kizu uzi ahantu yaba ari, iki nibura ngo kizu kiba tumuhamagare kigumemo. tubunge. Uzinga ibintu byose ngo ugende, ibyo ngibyo abaturanyi ntabwo babunga ngo mwongere mubane. Muvuga ibyo nuko mutabizi. Mwebwe ntabwo muri kumva ikintu cyabaye. Mwese icyakubabaje ku buryo ushobora guterura Indi ibintu minsi byose yose ukagenda. ndihangana, n'ubundi se ubu ngubu ni ubwa mbere mwamubonaga inyuma, ntabwo mwari mumuzi. Cyokera uri hano ntabwo aba ashaka ko umugore yarya, urumva? Eka. Nanjye amenya guhahira urugo nk'abandi, na Kazungu wanjye namujyanye mu cyaro. Ubu Kazungu ntabwo akiba hano mu cyaro? Kazungu namujyanye kwa nyirakuru kubera nabonaga inzara igiye kuzanyicira hano n'umwana wanjye. Reba, njye nta nubwo mperuka no kurya. Ubinde nta kintu irimo. Ikintu kirimo cya hehe? Maze iminsi ateka adashaka ko njya hano. Niyo atetse abirya wenyine, nagiye mu murima. Urumva, agaruka saa 6 Cya kigabo z'ijoro burya ni abyutse. n'igisambo. Mwene Bigeze aho. Akaza saa 6 z'ijoro akambyutsa n'inzara yose. Niyo tubonye ikiraka ntiyakemera kumfasha. Reka da. Mwese ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo nta nubwo agihaha, eh? Ahaha ibiki? Ahaha ibiki? Ubwo twa hantu two nguko ateka agahita aturya Aturya, waza akongera ugasanga akagenda. isafuriya yayogeje. Noneho rero nibwo yaje nijoro, nibwo yaje mubajije amafaranga ye twari dufite yo kujyana mu kibina, umugabo arankubita. Niyo nduru mwumvaga ijoro ryose, yarayankubita. Ngo Yayahe? ngwiki? N'ejo bundi nabonye ajya kugurisha. Umva, nta kintu na kimwe. Yose Noneho yayanywereye, yayamaze. Noneho rero nari mbonye ikiraka. Icyo kiraka rero ndamubwira nti: "Basi ngwino dufatanye tugikore vuba, ni uguhingira umuntu hariya hepfo. Tugikore vuba tubone amafaranga twongere tuyagaruze." Arongera arankubita. None naringize amahirwe, agiye arambwira ngo ningusangamo, ngo nansanga naranyica. Njyewe rero nanjye niyo mpamvu ndi gushaka kugenda hakiri kare Cyokere, rwose ndamugira nte? atanansanga. None nkora Oya. ndamugira nte koko? Sigaho kugenda, sigaho Sinshaka kugenda. kugumana nawe, no azashaka Sigaho undi kugenda mugore. rwose. Nanjye ndacyari muto. None ubwo inzu urayisigira nde? Niba yagiye, inzu urayisigira nde? Ushaka ubwo ngubwo rwose akadata pe. Iki kizu cyiwe Ushaka ubwo ngubwo rwose. Ngaho da. Ugiye iwanyu cyangwa twijyane? Najya iwacu, ngiye iwacu. Barusahurira mu nduru nabyo. Eh? Ubwo ubonye atandukanye n'umugabo we, ugiye kumufatira. Kumujyana ngo kumucumbikira. Umva, muri inshuti Mwa za bantu Cyokere, mwa bantu. ni akazi kanyu mumuganirize uko mubishaka, njye mumubwire ko Ubwo ni Baranze ukuvuga ngo uratashye? Njye ndatashye rwose. Cyampaye nka Ubu munsi y'imyaka 5 ntashaka umugore kandi ni iyawe. Ni njye wayiguze, mumereze nyijyane, nta byanjye ndi busigemo, hanigendera. Ubu ni ukuvuga ngo ubu yasubiye mu kabari. Ushaka urwo ngurwo rwose. Umva nkubwire saga, none se ubwo ngubwo uragenda utihafunzira? Ariko reka nze negezeho uruzu rwiwe dukinge, njye ntabwo. Ubwo n'udusigayemo batwibye wavuga Ubwo wasanga avuga ngo mujyanye byose kandi wenda bajyanye uduce duke. Eh? Nibashaka babyibe, ubundi se harimo iki kirenze? Ingo Reka z'iki gihe nigendere nazo rwose. rwose. Uragiye? Ni ukuvuga ngo uragiye? Oya, ni ukuri bigenda rwose, ariko se cyangwa nako niba ushaka kugenda ugenda ntakomeze. Cyokere nawe aranyobeye pe. Ariko muri kubona ingo ziriho ubu ngubu. Ariko se buriya koko uzi ko navuga ngo nzongera iminsi ingahe njye gushaka umugore? Wowe kagira Imana. None ushobora gushaka umugore kabisa rwose, nashaka gushaka umugore zuwo wamushobora ko utabeshya, ntabwo namushobora kuko rwose ibintu binaniranye Cyokere ntabwo bishobora. Shaka ikintu mwapfa n'inzara wowe rwose. Rwose ntabwo nabishobora pe. Inzara mu buhe buryo? Yamuhahira bigakora. Ntabwo byakunda rwose. Cyokoze ingo ziri guhora zisenyuka nizo ziri gutuma dore abasore mudashaka. Niko bimeze rwose. Urugo runaniye Cyokere twari tumuzi nk'intangarugero, umva. Ntabwo nshobora kujyamo rwose njyewe rwose. Ariko burya ntabwo buri muntu wese, ingo zose ntabwo ziba ari kimwe. Hari ababa babanye batuje, kuko nkanjye n'umugore wanjye tubanye neza, kuko buriya gushaka ni umugisha. Niba bibananiye ejo dushobora kubunga bakongera bagasubirana. Ni umugisha, ikibura ni ubwumvikane. Ye, ni ukumvikana nyine. Naho rwose iyo ushatse umugore mukumvikana, sibyo? Nese ntabwo mwumvishe, ntabwo abasobanuriye igitumye bashwana? Nabyumvise rwose pe. Biriya byose rero muzabyirinde, mujye mufatanya n'umugore, nicyo cya mbere cyubaka urugo. Buriya na Cyokere ngiye kumushaka, tugomba kugenda tukamushaka, sibyo? Tukamwicarira tukamugira inama. Ni ukuza ahubwo tukajya kureba Cyokere, tukamugira inama, tukicara tukamugira inama, tukareba ko yasubirana n'uriya mugore pe. Ahubwo njye Imana imbabarire rwose, Imana imbabarire uriya mugore ntagaruke kuko leta mwishakira. Umva mbese, ubwo ni ukuvuga ngo ugiye gufatanya nawe gusenya. Bazi ko abantu Oya, hari umuntu ubona yuko badabereye. Abantu bamwe ntabwo mubura ko bafasha abagabo gusenya. Aho tubura iki? Buriya hari ibintu ubona ubona yuko bikwiye. Nyamara ntabwo uri umuturanyi mwiza. Ntabwo ari umuturanyi mwiza. Ntabwo njye ni umuturanyi Ntabwo wawe. wamufashije kubaka, ahubwo uramufasha gusenya. Reka tugende ahubwo. Tugenda tujye kumureba. Tugende tujye kumufasha gusenya.